Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi ndabasuhuje hano muri studio inkingi, nongeye ntumira Padiri Fortunatus Rudakemwa ngo dukomeze cya kiganiro cy'amateka. Ubushize rero muzi ko yakomeje kwibanda kuri iriya nyandiko ya manifeste y'abahutu, yavugaga iby'akarengane kakorerwaga abahutu ndetse n'abandi batutsi batari ku butegetsi. Ubu rero aratubwira mbese nyuma ya manifeste y'abahutu hakurikiye iki. Ubwo rero tumaze kubona uko inyandiko yamagana ibibi byari mu ngoma ya Gihake yakiriwe. Ubu tugiye kureba izindi nyandiko z'abantu ku giti cyabo zasohotse inyuma y'uko manifeste y'abahutu itangajwe. Ku itariki ya 31 Ugushyingo, ni ukuvuga ukwezi kwa 11 muri 1956, umwami Rudahigwa yari yujuje imyaka 25 yimye ingoma. Yubile yatangiye uwo munsi, iragenda imara umwaka wose w'1957. Umwami yamaze uwo mwaka atambagira igihugu cyose, ahantu hamwe na hamwe nk'Ikibungo, Kigali, Nyanza hose nakubwira, mu Bugoyi aho Bigira umwami yaratuye, n'ahandi henshi hakabera ibirori bihambaye. Kubera iyo yubile yabonye impano nyinshi nyine, yabonye n'ubutumwa bwinshi bimwifuriza kuramba ku ngoma, ariko yabonye n'ubundi butumwa bwinshi bukubiye mu mabaruwa yandikirwaga. Amwe yanyuraga mu iposita akamusanga iwe ahakorera mu biro, ayandi yari bene ya mabaruwa bita amabaruwa afunguye, ukandikira umuntu ukomeye ariko aho kuyimwoherereza ku buryo butaziguye ukayitangaza mu kinyamakuru ku buryo n'abandi bashobora kuyisoma. Amabaruwa nk'ayo rero yarayabonye menshi cyane, kuko manifeste y'abahutu nta muntu itari yari yarakoze ku mutima. Ntabwo narondora izo nyandiko zose, ni nyinshi cyane, ariko igitekerezo cy'ingenzi cyari muri ayo mabaruwa ni icyagiraga giti yubile nziza Nyagasani, kuko umwami banamwitaga Nyagasani icyo gihe. Bati intego yawe ni Nyabutatu ijya mbere, la triple alliance qui progresse. Muri iyo Nyabutatu hari abaryamira abandi, niko bamubwiraga. Bati koresha ububasha ufite uvaneho ako karengane. Gahutu ntashobora kuba Inyabutatu wenyine, Gatwa ntiyabishobora, na Gatutsi ntabwo yaba Inyabutatu wenyine. B'umwami uteza imbere inyungu z'abanyarwanda bose. Ubwo rero kuvuga no gutaruka,
intego y'umwami Rudahigwa yari imbaga y'inyabutatu iya mbere, la triple alliance qui progresse. Inyabutatu nta kundi byavugaga abatutsi, abatwa n'abahutu. Sinzi niba abatwumva harimo abashoboye kubona ikirangantego cya Rudahigwa cyari cyanditsemo iriya ntego ye. Njyewe iki kirangantego narakiboneye n'amaso yanjye, kandi nakibonye i Nyanza, i Nyabisindu, kuko nigeze kujya gutemberayo, niba nari nyiri umufaratiri, niba nari umupadiri, ariko banza nari padiri. Njya gusura rero icyahoze ari ingoro y'umwami, ngira ngo icyo gihe urukiko rw'ikirenga rwari rwaravuyemo, rwaragiye i Kigali, ndetse bararugabaniyemo za cassation, za cour constitutionnelle n'ibindi, sinzi inzego z'inkiko uko zikora. Noneho iyo ngoro y'umwami barayihinduye inzu ndangamuco, musée. Naho rero nabonye icyo kirangantego cyari kigizwe n'akabaho kajya kuba nk'urukiramende, ariko gasize amabara meza cyane, amabara meza cyane rwose, hashushanyijeho imisozi y'u Rwanda, ariko igishushanyo kigaragara kurusha ibindi kikaba inyoni y'umusambi. Umusambi ni wo warangaga abasindi muri rusange, ukaranga abanyiginya ku buryo bw'umwihariko. Iyo misozi y'u Rwanda n'uwo musambi n'ikamba ryawo, la couronne y'inyoni y'umusambi, byari byiza pe. Hanyuma hejuru hagati hakava inshunda, cordon, igenda yinyuramo ikagera ku mpande zombi, iburyo n'ibumoso, ikamanuka kugera hasi rwose munsi y'aho ikirangantego kirangirira. Hanyuma rero hejuru hakaba handitse mu nyuguti z'amabara agaragara, la triple alliance qui progresse. Imbaga y'inyabutatu ijya mbere. Ntabwo namera nk'awa mupadiri ati nari nshyigikiye ubwami, kuko byasaga neza, ariko icyo kirangantego cyari cyiza. Uwo munsi narambutse njya no hakurya gatoya i Mwima, ariko padiri, icyo kirangantego nanjye nigeze kukibona cyariho n'intare. Yewe njye ndibuka umusambi gusa. Kuko wenda ubwo twazabisubiramo tukareba, ariko hari ahantu njyewe nakibonye ku mafoto, ntabwo nagiye, ariko hari ahantu ubona gifite ingoma ifashwe n'umusambi n'intare, hejuru hari ikamba. Ubwo wenda n'ibindi ntacyo tuzabisubiramo, ibyo ngibyo wenda twazareba nacyo tukagisobanura. Ubwo ibintu birahinduka. Mu mpano bamugeneye nko kuri yubile ye, bashobora kuba barakoze icyo ngicyo kirimo intare, kirimo n'ibindi, kandi iminsi mikuru yageraga ni myinshi, impano yahabwaga ni nyinshi. Ubwo umunyabukorikori, umunyabugenge ashobora kuba yaramukoreye n'icyo ngicyo. Ibyo uvuga nibyo, reka dukomeze. Ubwo rero navuga ko nageze ni Mwima ku mva ye. Icyo gihe bari batarayubakira, ubu ngubu ngo barayubakiye bikomeye. Ningira amahirwe nzongera ngereyo, njye gusura aho hantu hose, no mu Rwanda hose, nongere ngere na za Cyangugu n'ahandi hose. Reka dukomereze rero, ubwo ibyo ngibyo kwari ugutaruka gatoya. Izo nyandiko, ayo mabaruwa yamubwiraga ngo nabe umwami w'abantu bose, yari menshi cyane. Ubwinshi bw'izo nyandiko bwatumye ikinyamakuru nka Kinyamateka cyasohokaga rimwe mu kwezi, gitangira gusohoka kabiri mu kwezi muri 57. Izo nyandiko ariko uretse ko ziyongereye manifeste yabo tumaze gusohoka kuva muri 52 zari nyinshi cyane.
sinzi niba ijambo umufururizo rivugwa ahandi hose mu Rwanda cyangwa se nimba rivugwa i Cyangugu gusa, ariko zari nyinshi zahaga umufururizo pe. zabonekaga ku bwinshi mbese. Zabonekaga ku bwinshi. Kuko umufururizo agomba kuba byegereye amashi, ndumva nakizi naye. Yewe ubwo n'abandi banyarwanda barabimenye, niba byumva baza n'irindi jambo abatari barizi bungutse. Uburyo ubwo umwami Rudahigwa n'ibyegera bye nyine babonye ingufu z'itangazamakuru, agira igitekerezo cyo gushyiraho nawe ikinyamakuru cye, ariko yiyambaza abantu b'abamamyi, amafaranga barayarya kandi ikinyamakuru nticyavuka. Ntabwo zasohoka mu Rwanda gusa, n'ibinyamakuru byinshi byo muri Afurika y'Ababiligi, Kongo, Rwanda, Burundi, nabyo byarandikaga ibirebana na manifeste y'Abahutu n'ibyifuzo bikubiyemo. Nta wazirondora zose, kereka umuntu afashe igitabo cyitwa, reka nze mfungure, Rwanda Politique cya François Nkundabagenzi, nibwo yazibona zose, cyangwa agafata izi nyandiko za Monsieur Pochet, Marcel Pochet, ziriho zisohoka muri iyi minsi, ubwo nibwo umuntu yabibona byose. Ntawe zirondora zose, reka dufate gusa nk'iyi ya Aloyizi Munyangashu. Commentaire du manifeste des Bahutu. Icyo umuntu yavuga kuri manifeste des Bahutu. Iyi nyandiko ya Munyangaju yasohotse ako kanya manifeste y'Abahutu igisohoka. Mbere yuko mvuga ibikubiyemo n'igituma ariyo nahisemo kuvuga, izindi tukazisimbuka, reka mbanze ntibutsa ababa batamuzi Munyangaju uwariwe. Munyangaju ni umunyarwanda wo mu bwoko bw'Abahutu wavukiye Isave hari i Butare muri 24, kandi ubanza Kayibanda nawe yari yaravutse muri 24. Uyu Munyangaju kimwe na bagenzi be benshi yize mu seminari i Kabgayi, hanyuma ajya mu seminari nkuru amara y'imyaka 3, ubwo icyiciro cya filozofi aba arakirangije, avamo kimwe n'abandi bagenzi be bose. Kuva muri 47 kugera muri 57 yakoze mu isosiyete i Bukavu. I Bukavu icyo gihe Bukavu yitwaga Constellation. I Bukavu ni umujyi wa Kongo uri uteganye na Cyangugu mu Rwanda. Guhera muri 57 yitangiye itangazamakuru, ahimba ikinyamakuru cyitwa Soma. Hanyuma ari mu Rwanda yandikiraga ikinyamakuru cyo mu Bubiligi cyitwa La Cité, yacyohererezaga inyandiko kikazisohora. Muri 58 i Bujumbura aho yari yagiye gukora mu Burundi, yahimbye ikinyamakuru cyitwa Temps Nouveau d'Afrique, ibihe bishya muri Afurika cyangwa se ibihe bishya bya Afurika. Amashyaka avutse yari yagiye muri Aprosoma. Hanyuma u Rwanda rubonye ubwigenge, yabaye umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, kandi niba ntibeshya kugera muri 73 yakoraga muri iyo minisiteri. Muri iyi myaka ya za 50-60 ibintu bikomeye, yagiye mu muryango w'abibumbye inshuro nyinshi gusobanura ibyifuzo by'impirimbanyi z'Abahutu. Nguwo rero Aloyizi Munyangaju, nahisemo inyandiko ye yatangaje manifeste y'Abahutu igisohoka,
yayise commentaire du manifeste des Bahutu, icyo umuntu yavuga kuri manifeste y'Abahutu. Icyatumye nyihitamo mu zindi rero ni ibitekerezo bibiri by'ingenzi biyirimo. Icya mbere naho agira ati hagombye kuba umuntu ujya hagati y'intagondwa z'abatutsi na ziriya mpirimbanyi z'Abahutu, kandi uwo muntu nta wundi utari abakoroni. Naho bariya bo bazicana, hagomba umuntu ubajya hagati akabahuza. Icyo gitekerezo nagishimye kuko nicyo Padiri Alexis Kagame na Musenyeri Aloyize Bigirumwami bazabwira Yohani Paul Haruwa, umubirigi wategekaga u Rwanda n'u Burundi mu kwa 4 no mu kwa 5 1958, kandi batabimubwirishije ururimi ahubwo babyanditse. Bagira bati kugira ngo twirinde imyiryane, kugira ngo twirinde imvururu, kugira ngo hatazagira n'amaraso ameneka, nyamuneka ni mutabari. Kandi ibyo bari abantu bifuza mu bishyire mu bikorwa. Ndibuka rwose nk'amagambo ya Bigirumwami mu Gifaransa agira ati maintenant le peuple demande ses droits en matière de vaches, de chèvres, de moutons, de cochons, de terre. Aba ils demandent leurs droits ni bazihabwe, ntibahabwe uburenganzira bwabo. ariko hari abantu burya barebaga kure Padiri benshi cyane. Benshi cyane. Nari mvuga ko aricyo cyatumye mpitamo nahisemo iyo nyandiko ya Munyangaju, ariko n'amagambo Alexis Kagame akoresha nayo rwose ntabwo ari uguca ibintu ku ruhande, ni ukugira ngo ababirigi ni mutabare ibintu amazi atararenga inkombe. Igitekerezo cya kabiri cyatumye mpitamo iyi nyandiko ya Munyangaju mu zindi nyinshi, naho yagiraga ati ikigamijwe si uguhirika ingoma ya cyami, ahubwo nuko akarengane kavaho. Icyo gitekerezo nagikundiye ko ari byo Gitera azasubiramo ku ya 6 Nyakanga 1958 mu nyandiko ye yise le programme des Bahutu, gahunda Abahutu bafite, muri cya kinyamakuru cya Munyangaju Temps Nouveau d'Afrique, aho agira ati reka mbanze mbivuge mu Gifaransa kuko ariko byanditse, hanyuma dufatanye kubishyira mu Kinyarwanda. Par le travail, le progrès, égalité devant le roi et la loi, fraternité. Nicyo impirimbanyi z'Abahutu dushaka. Par le travail, le progrès, umuntu atezwe imbere nuko yakoze n'ibyo yiyuhiye akuye. Ubwo urumva ko barya bari batunzwe n'ibyo bataruhiye, mu cyifuzo nk'iki ubwabyo bumvaga inzara ibishe, noneho bagahera ko baterijwe hejuru. Ariko ibyo nibyo nongeyeho, ntabwo byanditse hano. Par le travail, le progrès, umuntu atezwe imbere n'ibyo yakoze n'ibyo yaruhiye. Égalité devant le roi et la loi, tureshye twese imbere y'umwami n'imbere y'amategeko. Fraternité, ubuvandimwe. Ngibyo, sinzi niba wandusha kubihindura mu Kinyarwanda. oya inuza mbese ni akarengane kagakuraho icyo kintu cyo kwikanyiza, noneho abantu bakangana nk'abaturage bose bafite za droit, bagomba kungana mu bukungu, mu burezi. Ngira ngo birumvikana Padiri. Birumvikana. Iyi nyandiko rero nagombaga kuyitamo mu zindi zose kubera ibyo bitekerezo bibiri. Hanyuma rero nkaba nabisemo kuko ibyo bitekerezo amashyaka navuka
nibyo tuzasanga mu migabo n'imigambi ya Aporosoma, ishyaka rya Gitera ubanza bigitangira atashoboraga kwiyumvisha ko u Rwanda rwabaho nta mwami. Agomba kuba ariko rwose ari byo ariko yabitekerezaga. Muri manifeste y'ishyaka rye ntaho bavuga ngo ubwami buveho cyangwa umwami aveho ngo cyangwa umwami apfe. Reka da, ni ukukuraho akarengane nta kindi. Hanyuma rero usomye manifeste ya Parmehutu nabyo nuko. Kuba muri Parmehutu hari muri ya jambo Hutu wagira ngo ni ishyaka ry'intagondwa. Ubutagondwa bwari muri Nari nubwo nta jambo Tutsi ryari muri Nari. Ubutagondwa bwari muri Prona nubwo nta jambo Hutu cyangwa Twa ryarimo, ariko ibyo ubibonera muri manifeste zabo. Parmehutu yavutse ari ishyaka rishyigikiye ko ubwami bugumaho. Nta kwirirwa umuntu abitangira ibimenyetso, birahari ni byinshi cyane, kireka abantu badashaka kwemera uko ibintu byagenze kandi bigaragara. Parmehutu yabaye MDR, Mouvement Démocratique Républicain, Mouvement ishyigikiye demokarasi na repubulika, ubwami bukavaho igihe intagondwa z'ibwami zari zanze gukorana n'izi mpirimbanyi z'abahutu, bimaze kugaragara rwose ko bidashoboka, ko nta cyizere. Nibwo byabaye niho yahindutse se ikavuga ko idashaka ubwami. Nibwo yahindutse MDR, Mouvement Démocratique Républicain. Repubulika ntabwo ijyana n'ubwami, uretse ko indangagaciro zo muri repubulika zishobora kubaho no mu bwami, uretse ko demokarasi ishobora kubaho no mu bwami. Mbese buriya Parmehutu ni ukuvuga ko bavugaga bati abahutu bagomba kwigenga ariko mu bwami, ariko nabo bakagira ububasha n'ubutegetsi nk'abantu bari mu gihugu. Abana b'igihugu bagasangira ibyiza by'igihugu ntawe uryamiye undi. Muri manifeste ya Raderi ishyaka ryashinzwe na Bwana Kweri kandi ryarabanjirijwe n'irindi shyirahamwe twavugaga ubushize naryo ryahimbwe na Bwana Kweri, MPP, Mouvement Populaire Progressiste. No muri manifeste y'iryo shyaka nta usanga bavuga ngo ubwami nibugende. Oya, kwaba ukuvanaho akarengane gusa, ubutegetsi bugasangirwa, ibyiza bw'igihugu bigasangirwa bugenge, n'ibyo bifuzaga. Ngizi impamvu rero zatumye mu nyandiko zose mpitamo iyi ngiyi ya Aloys Munyangasho. Dukomeze turebe rero abantu bagaragaje icyo batekereza kuri manifeste y'abahutu mu mvugo, mu nyandiko cyangwa se mu bitekerezo byabo. Turibuka ko manifeste y'abahutu yandikiwe Harua, ariko kopi yandikiwe inama nkuru y'igihugu. Harua ahabwa kopi, niba ntibeshye. Ibyo ari byo byose aho nshaka kugera ni ahangaha. Abagize inama y'ubutegetsi bwa Rwanda Burundi bafashaga Harua mu mirimo ye, baramubwiye bati reka inyandiko tuyisuzume mu nteko rusange y'inama yacu. Harua yarabashubije ati mureke dushyire mu gaciro kandi tugende buhoro. Tureke inama nkuru y'u Rwanda iyobowe n'umwami Rudahigwa ubwayo ibanze iyisuzume, kuko n'abayanditse ari uko babyifuza. Urumva ko Harua yaritondaga agashyira mu gaciro. Icyakora buri wese
mu bagize inama y'ubutegetsi bwa Rwanda Burundi hari uwa yamuhaye kopi ya manifeste y'abahutu. Ngire ngo bifite icyo bisobanura. Hari ukugira ngo ubonye iyo kopi wese ayisome, acengere ibitekerezo birimo, hanyuma arebe uko ibintu byagombye kugenda kuva iyo nyandiko yasohoka. Icyo kintu hari uwayakoze kirakomeye. Nta gushidikanya kandi ko yayihaye n'abari bamukuriye, ari bo Gouverneur General wa Congo Rwanda Burundi. Yari afite icyicaro Leopoldville, umujyi waje kuba Kinshasa nyuma y'ubwigenge. Nta gushidikanya ko iyo nyandiko yanayishyikirije umuminisitiri wo mu Bubiligi Buruseli wari ushinzwe amakoloni. Yaragize neza. Intumwa z'umuryango w'abibumbye zari zitegerejwe mu Rwanda mu kwa 9 1957 zije kureba uko ibintu biri kugenda mu rwego rwa wa mushinga w'imyaka 10 y'amajyambere, aho u Rwanda ruko ruri kugenda mu nzira izarugeza ku bwigenge uburi kera. Mu kwa 9 rero 1957 zarahageze zihabwa manifeste y'abatutsi mise au point, ariko zihabwa na manifeste y'abahutu note sur l'aspect social du problème racial indigène. Kuva icyo gihe kwamagana akarengane mu Rwanda byari bimaze gufata intera ndende cyane. Ikibazo cyari kimaze kumenyekana mu Rwanda, muri Afurika mu Bubiligi, mu Bubiligi ubwaho no mu muryango w'abibumbye. Kukizinzika, kugipfukirana ntabwo byari bigishobotse. Cyagombaga gukemurwa. Muri uko kwezi kwa 9 1957 nibwo Gregoire Kayibanda na Aloise Munyangaju twavugaga mu kanya bagiye mu Bubiligi mu mahugurwa bari boherejwemo n'abapadiri bera, amahugurwa mu byerekeranye n'itangazamakuru. Impirimbanyi z'abahutu mu Rwanda zisigara ziyobowe na Bwana Joseph Habyarimana Gitera, wavugaga ngo kidaterwa ijabo n'urwagwa. Aba ari we usigaye aziyobora. Ubwo mu biganiro byacu umwaka wa 57 tukaba turangije. Utaha no kuvuga ko tuzavuga ku mwaka wa 58. Tuzavuga ku mwaka wa 58. Manifeste y'abahutu iri hafi kumara umwaka itangajwe, kandi kugeza ubu inama nkuru y'igihugu yari itarayisuzuma nk'uko abayanditse bari basabye. Iyo nyandiko rero igiye kuzuza umwaka isohotse, za mpirimbanyi ziyobowe na Gitera, Kayibanda na Munyangaju bagiye mu mahugurwa mu Bubiligi, barongeye barakomanga baributsa bati yemwe ati ya nyandiko bite natese bigezeye. Nibyo rero tuzareba mu mwaka wa 58.